yaranikiye ngo ni umukobwa ngo ushaka promo ngo urabizi ngo ni ibintu bibiri umuntu ashobora gushyira kuri table ngo either body cyangwa money. Body bwo ashatse kuvuga iki? Can't you understand anything? Uri kumva bamaze kuba umuntu nyine yumva ko everything igomba gutangwa ari igitsina cyangwa se ibindi. It's not okay. Sim, twaje aha mu kazi ntitugenzwa no gukinasha. Ceceka, ceceka, n'ibikorwa gute wiyita umustari tutazi n'ibyo ukora. Udukundi turayobya, singe wa mbere ubivuze, izo nshuti zibashuka nazo ziba zizi ukuri. Ntacyo wagufasha usibye gusangira furi, uzitegereza udeve n'indo zaguha ibiceri. Ni ukuri ko Imana abantu batuma nanga abantu, ni ukuri n'ukuri abantu batumye nanga akana baba pasiteri, bashya nibo batuma twanga insengero. I'm going to go to the house. Ubugambo bwasimbuye ngumi se n'igice ni ukuvuga ngo nawe dusigaranye gusurira iyo nyamuzi urasigaye kandi ibyo kariya kajambo kari mu bintu byansunitse kumva ko ugomba guca ibyo ubugambo nkakute ariko byo mana abasore bagabanya kuvuga nyine urugambo rwasimbuye ngumi kuri YouTube gute turaza kubivugaho ariko aka karirimbo bamwita Bruce wa mbere Bruce wa mbere kabisa bro urasa neza first of all yewe iyo umutipe yambaye black full black mabolo ntako bisa kabisa bamuna ari bibo ya fresh kabisa nkunda kala ya black bya danje tu mukara uzamutse noneho hari ukuntu flat igendanye noneho ni coat t-shirt ya black ese Brenda zinkura bura kandi kantu sitamenye irino kote ni rya umuntu umwe twakire cyagihe FH away from home man ni made in Rwanda man urabise ko made in Rwanda babo irino kote oya man urabesha man kuri kwimana twaramwakire hano oya se man twaramwakire cyagire kuri mission cyagire kuri mission Rwanda kakiri mwacuze no hari mwakimura mwakiri uri kuri mission ligura nkangahe biraheze ntabwo biba bihenze mani boro nk'iyo ngiyo nababwira kuwandikira akawunti yawe away from home bakaza kubabaza baza kuvugana tu njyewe ntabwo nzi ngo bigura gute ijana ku ijana uzi kubona icyo kiboro mani ni kiboro cya danje ni complete byose yagukoreye tise bafite tise ya fresh tuba tugomba gusa neza kandi tukambara n'ibintu byose babukabyumvisha ngo yitwa nde byaba ari byiza cyane away from home away from home ejo nyinzaza nabaye birari bo mba bari n'ibindi birenze mba bari rubikore babo afite byiza cyane baza brand ejo ni Friday Friday the case okay mugi kanze ndaza ubwo birengeje ni 1000 oh ntago bigera mu tanga bigera ntago bigera murumva n'abantu icyo babimanuye bimeze nk'ibyo muneke I'm not sure what I'm saying. Babo yaba muyindishijemo amafaranga n'icuti yatura amafaranga ushobora kubona ibyo bicara ariko ugasanga ufite ikibazo cyo wagiye kure ubwire ngo mfite umukiriya wa w'impyiko njyewe reka nkubwire amafaranga n'inshuti natura amafaranga kubera ko bro most of the time abo twita inshuti ntabwo baba ari inshuti imana biterwa n'amahitamo yabo wahisemo tu ariko ngiye njye kukwita inshuti yanjye hari ikintu nakubonyeho watubwira nka secret ukoresha kugira ngo utemye inshuti wa mugani kuko hari abantu benshi rwose tutazi guhitamo inshuti pe nta secret nkoresha mbyiyumvamo tu njyewe niba nakwiyumvisha mu nshobora no kukugira inshuti yanjye wenda wowe atari kubifata biterwa n'amarangamutima yanjye iyo se iyo nshuti guhindutse kandi warayiyumvishamo bigenda bite ugomba nyine okay ari umushuti wanjye bya danje dushobora kwicara tukabiganiraho bikarangira ariko nabona ko bidashoboka tu
gusa nge nta nshuti yange nzi neza ko twananiranwa ko tujya kuba manige cyangwa inshuti nzi mbonarabonye ko duhuza tu ya man rero urumva ntago wa uramutse ndaburije byarangira tu kuko nange ni time shobora kukuraburiza bibaho tu bibaho mwaka kanya tumaze twicuranya ari nge na Baburinda wagira inshuti I'm going to go to the house. I'm going to go to the music. Kizatuma mu gihe wavuye abanavuga bati kanaka yigeze kuhagera. Hari nk'igihe hari umuntu wanyandikiye ejo arambwira ngo hari umukobwa yanakoresheje mani ibintu bya fo byatare. Arambwira ngo hari umukobwa ngo ushaka support ngo gutya na gutya ngo urabizi ngo iyo umuntu mani gutyahise numirwa mu tipe na sana mu block. Kandi byanyabye narabikwerekana na mu blocks. Yaranikiye ngo ni umukobwa ngo ushaka promo. Ngo urabizi ngo ni ibintu bibiri umuntu ashobora gushyira kuri table. Ngo either body cyangwa mani. Bodi bwashatse kuvuga iki? Can't you understand anything? Uri kumva? Ariko tujye tuvuga ibintu. Arangije. Ubwo ni ruswa ya intuza. Yeah, abiyanyandikira gutyo. Umutipe ntago twese dusanzwe tuvugana, hari undi muntu wenda ngo na support inza reba. Mita mubaza ngo ushatse kuvuga iki? Ahita none abivyandika fresh mu Kinyarwanda. Mita umubwira ngo umuhe nimero zanye nza mu supporting for free ariko wenda ku brots. Mita mu broker. Twanahuye ni mugoroba tuzakora n'ikiganiro ejo. Ariko umutipe neza mu broker nimba cyandastana no umuntu ugomba kumpromoting yeah uri kumva amaze kuba umuntu nyine yumva ko everything igomba gutangwa ari igitsina cyangwa se ibindi it's not okay kibazo gikomeye cyane gikomeye byarahindutse rata byarahindutse niki bigiye kureba Brenda cyangwa abenshi twakira hano we n'abasore sibyo ugiye no kureba platform ubuhaye umuntu reka tubare wenda guhaye 150 ubaze hano ku isibo kwamamaza sibyo kwamamaza isegonda ukabura uko babibara cyangwa se kuvugwa mu kiganiro mention amafa ukuntu ubuteshaje agaciro ikiganiro uri gukora nibyo birenze na wa muntu wa support nze niyumve ko ari support akumva kwishyura service so rero ntago ari fresh byana mu blocker in the hate kumva ko ntago ari byiza niyo mpamvu Bruce none nka mukunda by'umwihariko rero kubera ko Bruce ari mu bahanzi bandi kamani ukavuga ute kabisa muri ndashaka kumenya story behind the gabe kuko ifite vibe ya dance urumva ko arimo aravuga ibintu byinshi tubona muri society cyane industry yacu sibyo ariko nge ndashaka kubonye nyiri bwite umutubwire ngo story nyuma ya bwebwe byatewe n'ibi impamvu navuze kuri abo basore impamvu navuze ibintu by'igifunsi ni ibintu nk'ibyo arimo nakantu umvishemo kukuntu umuntu ashobora kudasupporting a project yawe cyangwa ibyo wakoze akaza mwanga warazi kandi EP atayivuga kuko naga kanya mfite EP imaze one week maze ko icyumweru kimwe hanze tu urumva story behind ya bwebwe ni hip hop muri rusange tu twaricaye nakongiyewe nabanje gutekereza imaze iminsi myinshi mpura n'abashuti banjye b'abaraperi mpura n'aba bulldog tugacilinga tugatekereza ukuntu hip hop irimo bavuga ngo yarazimye abantu ntago tugikora iki n'iki kandi ugasanga byo suko tudakora ahubwo hari ibyo dukora bakabyirengagiza duhera aho ngaho rero mera ngaho mvuga ati izo ngizo zose ibyo biboro byose baba bavuga ni bwebwe ibyo ngibyo ngo umuhanzi yarazimye amaze 2 months asohoye mixtape cyangwa EP yafite album ugasanga bari kuvuga ngo hip hop yarazimye kandi urebye abahanzi bazamuka buri mwaka baraperi baza ari benshi kurusha abantu baririmba ntaka kanya ushobora gusanga muri uyu mwaka nta mu upcoming artist dufite muri abo baji baririmba tu ariko ushobora kwicara muri hip hop ukababona tu abapeti barimo gukora utangiye kubona kuva 2024 urumva rero nibyo twahereho tuvuga ngo izo ni bwebwe ibyo ngibyo byose bavuga nta na kimwe kiri cyo ahubwo muhamwa twibyo dukora kandi twanashaka no gukora indirimbo ibuminga nk'izi ngizi za afrobeat
nyine ubona ukumva indirimbo ya White Trend nkuko umva izaba Chris Easy ntabwo twedwerutse kubona ingoma ya hip hop igenda muri gutyo tuntu byo nyine ujyana ahantu ni bwebwe bitana right ayicuranze kabisa bwebwe bayicuranga no mu bukwe ubwe bwa babu twayicuranga mu bukwe oya ariko ngiye waho kugira ngo ninjirire muri arikaragafo cyangwa ngo akakana ngo nubwo ngo kabangana ariko ntange sombi ibaze umugeni wawe ari kwinjira mu ndirimbo ngo nubwo abangana ariko ntange sombi nabyo twinjira muri bwebwe mbona wagira ngo abantu ntago bita kuri message kuko nare bya rutugoma twiza twurukundo mani washyira mu bukwe bwawe kurusha uko ubwira umuntu mu gikwe cyawe ngo gakakana ngo kikaraga fongo mpaka mu nda niwahala ntago washatse kumva message urimo kubwira uwo mugore wawe cyangwa ababyeyi be bari imbere yiwe ni ikibazo gikomeye uri kurabura urimo kumushyira hanze umugize karashika kandi kutujyana karashika mu rugo kandi buri ababyeyi bari kubyumva baravuga ntago uri kuva biti gusa nabari kubyina n'umugeni wahisemo ntago abazi kako bavuga indirimbo zabo izo zarabasize ababyeyi ntago babyitayeho tu nyuma ya bwebwe se we wabonye basi abantu aho kujya bavuge ngo abantu barazimye basigaye basapotinga abahanzi cyangwa se abantu bakora hip hop na bwebwe barayisapotinze mwarayisapotinze shaka bisa n'imibare iragaragara nawe ndabakunda n'ibira bya bwebwe dufite na remix ya irasohoka mu mpera z'uku kwezi irimo bande umva nakabanga kabisa ariko barimo abagome gusa harimo abagome nakubata muri ya proje batayemo shyiramo kabisa aho akanayimo hano turi batatu bavuga ye mvuge yire aho mwenda kiretse bazagushyira muri video oya ariko ugomba kumenya ngo nkajyamo nkora iki izi buriya rero hari akantu kamwe babu hari igihe nshobora kuzibona nko mu myaka itanu iri imbere avuga ni gutya nasaga Yeah, cyo ndandi guti. Yese se ukubika memories. Ah ibyo bintu byangu. Ukabwiye ukereka abantu fresh. Ni fresh. Fresh. So it is a dream. Nese n'undi se yabakubona hano kuri televiziyo. Ni fresh cyane ahubwo. Muri video none abana gutewe na makeup. Bana bavuga ati mere. Gatara barakakwegereza. Bruce. Oya wasanga tari nanjye ashaka muri ko twazanye. Oya muzabivugana. Muri bwe waruvuze yuko mu byatumye ukora bwebwe. Ari uko abantu bavuga yuko abasani bazimye cyangwa abahanzi muri rusange bazimye. Ni ryari ushobora kwita ko umuntu yazimye? Ushobora kuvuga turiya muntu yarazimye. Umu artist kuvuga ngo umusani yarazimye. Man umuhanzi umaze nk'imyaka itanu tu ariko si no kuvuga ngo umuhanzi ni ugusohora indirimbo gusa umuhanzi ushobora kuzima ariko indirimbo we ntabwo yapfa kuzima tu sinzi rero ukuntu nakwita ku muhanzi yazimye tu nta muhanzi ngewe ndicara mvuge ngo uyu muhanzi yarazimye ahubwo washobora gukorega umuziki ntabwo ubuzima bw'umuhanzi ntabwo burangirira mu muziki ashobora gufata agapause aka kanya Rihanna amaze nka 8 years nta ndirimbo asohora nyine yihaye pause yo kwita kuri famiye ye wenda none se avuga ko Rihanna yazimye mana kandi Rihanna tucyumva ingoma ziwe ni ikibazo gikomeye ahubwo nyine hari igihe abantu baba bafite nk'inyota yo kumva ibintu byawe bishya bo nyine bagakoresha sinzi irindi ntarindi jambo nyine bafite ryo gukoresha tu yamana ariko nta umusana apfa kuzima tu ahubwo ngenekereza yuko ari n'ikibazo cy'imyumvire nakomeye cyane yo kutamenya ko uru ni uruganda sibyo nta numwe wahaye undi akazi kugira ngo aze kuririmba nge ntabwo naguhaye arinze ngo uze kuririmba ku buryo nzakubaza impamvu utaje ku kazi bivuze ngo sinzana kubaza impamvu utasohoye indirimbo ndi boss wawe nk'uko hano ku isibo boss ashobora kuba mugaragaza icyo ngicyo ni cyo gisubizo cye boss wanjye aje akambaza ngo ndirimbiri uko utiinvestinze utasapoti ntabwo dufite culture yo kubaha ibyo umuntu yakoze umusanzu yashyize ku byo tubona ngo tuba aribyo twubaha kuruta ibyo tumwifuzaho dushobora kugira ishyaka ryo kumva ko umuntu yakora ibirenzeho ibyo ni sawa cyane ariko apana gutesha agaciro ibyo yakoze tumushakamo ibindi agomba gukora babura iki gihe hari abantu b'aba influencer n'aba producer bagiye gufata ibihembo hanze muri Kenya aho kugira ngo abantu babisapotinge babwe basi natwe twagiye mu bintu biri international bahisemo kubasenya ngo mwabiguze ngo bino bisa wabigeraho gute uwo muntu ajya adakora guhamagara nyine baradu challenginga cyane ariko tuba tubyiteguye nta gishya kirimo nta nubwo tubifata personal kuko nyuma y'uko hari Bruce wa mbere Bruce the first ari mukiza Bruce yego ntago ubuze wakwicara ukavuga ngo Jay-Z yarazimye
bivugute sindirimbo ze zigicuruza naka kanyu rebye indirimbo ya Kamisha Imana iyo wenda mbere twa twaragize zo izi platform aka kanya ari kuba irimo kwinjiza mana cyane kuburyo udakwiye kuvuga ngo muhanzi ngo yarazimye cyangwa ngo byagenze gute ashobora no gukora indirimbo imwe mana ukahereza igihe ukavuga ati kigiye nikirangira amafaranga namara kuvamo nzagarura indi nyina abafana bo babyita ko bazimye ariko nawe ubufashe seriye nyine warazimye yamana ndashaka kwibaza kabaza hagati ya kwera ibintu biri kugenda biba muri hip hop hanze y'u Rwanda hagati ya Kendrick Lamar na Drake Kendrick why Drake ikintu cya mbere njyewe namwigiyeho nka Bruce ikintu kimwe cyanshimishije nta gishya kirimo ku bintu yatubwiye kuri hasozi we ukuntu yaje muri industry ukuntu yabaye inspired n'abandi basani twese duhuje byabaye n'ibyatubayeho natwe tu ahubwo ugasanga nyine aho muri yo hatuma nyine kwihuta bitandukana tu ariko ikintu kimwe namwigiyeho ni ukuba humble man umuntu iguri humble nyine mushobora guhura akakwereka ukagira n'umuntu muziranye tu none ugasanga uhuye n'umusani wo mu Rwanda arabyimbye ikibazo gikomeye cyane niba Kendrick Lamar n'umuruka abona yabyoroheje wahura n'umusani wenda wo mu Rwanda cyangwa muri Afurika ukabona yabyimbye uhita ushyira akabazo ukavuga ati man niba umustari wa danje byoroshya kuki ngewe nabikomeza yamana namwigiyeho kuba hambo menya ko hari Bruce wa mbere hari Bruce the First akaba na Bruce Mukiza usanzwe turi mu buzima busanzwe yego bo ikwera ibyo bintu byari biri kuba hagati ya Drake na Kendrick Lamar Rick Ross yari ari kuri stage avuye kuri stage bakina indirimbo ya Kendrick Lamar mu Canada baramukubita ubona mu Rwanda kubera ko natwigeze kujyamo icyo kintu natwe mu bantu bakora rap na hip hop bajyana icyo kibazo ubona mu Rwanda ari ugutwika cyangwa se ari amabifu ahari ku buryo n'abafana bashobora kubyinjiramo nyine bikaba afekta eh bro abanyarwanda man bifite ibindi bintu byo kwita aho bafite ibindi bafite bro bafite abarangirode bari i Kigali ngo urajya urazugire ngo umwana nabo ufara wo mu Rwanda cyaze bashobora kwicara gusa bibaho tugasanga n'igihe ugera hano ugasanga barimo kutuburana hagati yacu barimo kumva buri muntu afite ahantu ahagaze tu ariko ntago mu Rwanda biragera kuri iyo level man ushobora no gukora ku muntu umwuka ukabyicuza imyaka vene man urumva ntago bibaho tu gusa beef zo ntago ari uvuga ngo no gutwika tu zishobora kubaho kuko hip hop nyine aba rappers bakunda kugira pride yo kumva ko wake ntago ndenze tu kandi kugira ngo mbikwemeze ngomba kukubira pa nyine nkwereke ko murenze tu yaman ibintu bibaho ko beef iri hagati ya Zero Trap na Ishkeve iri true atari ngo gutwika ntago gutwika biriho ariko na beef njyewe kuntu mbizi sa njye naganiriye na Ish ntago ziyo nawe ndamuzi turazanye ko ntago twigeze twicara ngo tubiganireho gusa ukuntu njye mbizi nzi neza ko Ish nta kibazo afitanye na CEO yaman ni umuziki muri rusange tukira ko muri ntuzi rega mushobora no kuvuga ati njye we muji kuki se nta mwemeza tu nubwo nta kibazo twadufitanye cyane bibaho tu nta kintu kirenze kiri cyabaye kiriho n'abandi bashobora kuzaza nabo kumva nabo birabaye tu ariko nta kintu kirenze kiriho njye biriya ndanabikunda cyane kuri level yo hejuru ahubwo kubera ko urebye ibi bintu byatumye nyine baravuzwe biravugwa hip hop ni kuri kuzamuka urukumva kuruta uko tugira abahanzi ba hip hop bameze nk'intare zaziritse umugara uri kwibona babu ntago muzatuvuga ari uko twateranya amagambo gusa nuretse ko ibyiza mutari kubikora ngo mubizane tubikore kandi ibyiza nabyo bihari ngiye navugisha ukuri nka kubwira ngo ejo bundi ukuntu bavuze ishish ntago ariko ishi afite verse nziza muri bwe iri muri verse njyewe zanshimishije ukuntu bavuze iyo verse agaciro bayihaye bitandukanye n'ayo magambo n'izo bwebwe zindi zajemo nyuma zo kuvuga ntago bigeze bavugira indi bavuga indirimbo ye bavugaga isina gusa yego ntago nyine bahura batuvuga ari uko ngo twa disinganye ntago njye na nubwo mba ngendera muri iyo bolo yo kuvuga ngo aba rappers kugira ngo dutwike ngo tugomba kudisingana hagati yacu ushobora no gukora indirimbo mani
nziza bro igatwika kwayo nta muntu yinjijeho nta kibazo kirimo tu ubwo se bivuze ko nta mu rap uzaririmba ndirimbo wenda y'urukundo yayiririmba yayiririmba ariko nta ntago bazahura batubwira ngo ngo this ngo nizo ngo zizana zira ryose hip hop ngo mu disingane nge ntago I don't believe in that ngenda byemera ko ntago arimo kuko tudisingana mu disingana everyday kugira ngo tubavuge ariko n'ujya kureba urasanga hari ibintu abantu baba ukora bakumva nta gitangaza cyabayo akenshi bamaze gukomeza mu muntu ngiyewe Bruce nimba mbizi ko ari umuhanga kubera igitero kiza ntago bikiri gitangaza kuri nge ni bisanzwe nyine Bruce ni umuhanga yabikoze nyine ibyo yagombaga gukora ahubwo igitangaza cyabo ririmbye nabi akubira tano aburu no ko hanengushye ariko kuririmba neza nibyo mbamwitezeho that's why igitero cya Kevin muri bwebwe twari tupfa kuba twumva ko izina yishiri ririmo byari ngombwa ko kiza kimeze abuzi nge nko kono mbibonaza ye na manager aba rappers murabona mana izi njyana zindi zaradusize usigaye ubona indirimbo nyine za okay hari afrobeat ari afroga ko izo ziri gukubita mu Rwanda nge navugisha kuri ko zadusize n'abafana zisigaye zifite ni benshi kurusha ba hip hop ahubwo twegwe cyane ababwira twegwe turwane no kugarura abafana bacu njye kugira mpangane n'umuntu udafite abafana bahagije nahangana no bafite njye nareba nkavuga ngo ninde muyobozi ninde urenze mu Rwanda ninde bita umusani wa danje niwe nakwitendekaho aho kugira ngo njye guhangana n'umuraperi mugenzi wanjye dufite abafana bamwe urebye nta nyungu yabirimo nini cyane ahubwo njye nabagira inama yuko twahangana n'injyana ziturusha abafana muri aka kanya kuri Bruce the First ninde nuwe musano urenze muri industry kano kanya industry yo mu Rwanda wa urenze mu wewe uryo singe mfite abasanzwe kuri riba muri nyine ushaka kuvuga uti uyu ni urenze niwe nakwitendekaho nyine ufite abafana ba danje ufite abafana ba danje na kibazo uzi ko ndi kubona ugiye kumuvuga ariko niko byaba uri ko muzaka nawe ari ushaka kumvuga no uwashaka nyina rugari we nshaka nanjye mfite undi nshaka uzi ko ushaka uzi kuri njye yego uzi kuri njye yego njye waba wantu ni benshi cyane kandi bose bose nabipeze uzi kuri njye abantu wavu ari na ikibazo ndakibagiye barumbiye nari ngwasije nuhe musani urenze nyine ufite iyo mibare abafana benshi umuntu ashaka kuvuga niba ushaka gukora ati ku buryo bw'ubuti niba no wide yagenzwe ntse kibazo ndi mu kwigishaka ukuntu ndi bugese ndi ku ntabwo ndi n'umuntu usa nurenze n'umusani niba ushaka kubwira ngo uyu musani bararenze bambona afite bamubwiye ati ndanza kwateka kuko n'umundi nabivuze uriko byumva njye navuze ka kugira njye nahangana n'umusani nahubwo wowe mbwira umusani urenze n'ubuye njye wenza abasa wowe wa undi watanje kabisa uvuga ati kuko none reka nkwereke ikintu cyiza ngiye nge kubwira umusani wa dance twemeye ko ari kumwitendekaho ngiye kubwira njyewe uwo ngiye kuvuga uhita umwitendekeraho no mu kiganiro eida urashaka ikintu umbwira akora kitari cyiza cyangwa se umukubite ushake nka freestyle umukubite right now aka kanya okay uramuvuga ikintu kitari cyiza kuburyo okay mpamuruje nane iki ngiye burandu umuntu ureba abantu nkababonamo ibyiza gusa tukuza nkushakamo ikibi nuko mba nakikubonye nyine mba nakiyumvishemo muri ngewe reka nose kaguye mu rukiko nkubu nshobora kuvuga nti urukumva reka tuvuge nka brand katuvuga ati brand yego ni sawa atakwera ibintu yasutse nabwo nabikunze bro tiyego ni umubebe wa danje urukumva ani n'umuhanga n'urugero nyine ni muri ubwo buryo kandi ntago ari uko nabyumvishemo ariko nashyize ku mutima wanjye wowe ni nkubwira wenda ati reka tuvuge umuhanzi kanaka ureta umbwira uti ya ndabyemera ararenze atari kibo tayikosoye none byabaye fresh ngiye umunsi nzaza ukumva nabikoze tu bizabyabaye ariko gutya aka kanya ngende gukubwira ngaho kugira ndi senge cyangwa niyongoza umuntu utunganya abafana nareba wa wundi undusha abafana nanye ndakubwira aka kanya nyine yo nambara nago ndayitangiza nago ari intambara naho arabyumva ko atari intambara ariko ni bikare ibyo rata uri ibyo no gutegura inzategura wowe humura tukuru nayo ari ari umusa ari ukuntu ze wayavuye hano mukati wowe muntu yabikoze ibyo yavuze nyabikoze hip hop nta bice ze wayavuye hano mukati muwe muretse ngo ndabizi ko muzavuga urumva zonora kwa Bruce negativity ntagirimo yego we reka nkwereke natubwire urabona umuntu afite ukuntu yabwirira abasumu bari kumbaza ati ukuntu wowe bemera yenda abantu ushobora kwenda uvuga ati ngo uyu nguyu yarankoma yenda mu kuririmba mu kwandika nyine wowe ukatugira mu buryo bwawe abantu nk'uko umuntu ari kubwira ngo batwika ushobora kuba atari byigendera mu ufite sense w'ubyumva mu ahubwo twabiriko abari kutubwira uvuge ngo yenda wowe nyine kumwavuze ngo arabo wikora nshobora abasani yari umundi nk'ungu umbajije umusani wa mbere nkunda mu Rwanda sinuvuga ngo nkunda nakumfana nafata nk'umusani wa mbere mu Rwanda njye kiri imbere
ni Mike Ayihura. Mike Ayihura. Yeah man. Mike Ayihura niwe musene nyine ngiyewe nkiri imbere mu Rwanda. Uzukuntu twambukije bwa mse ntekeze indirimbo na Mike Ayihura. Izabaho kabisa son. Izabaho man irabaho kabisa. Next month. Izasohoka soon kabisa reka izabaho. Gusa Mike Ayihura respect kabisa. Ndamufana cyane tu. Muri hip hop. Kuririmba muri muri mvuze muri music muri nyine mu musano uri mu Rwanda ngiye wambaza tu niwe musano mu Rwanda washyira imbere ni none wa hip hop noneho wa hip hop Bulldog Bruce afite nkuko yabivuze afite EP aherutse gushyira hanze ni EP ifite indirimbo zigera kuri zirindwi akaba yashyize video yimwe muri zo yitwa Turi Bize. Ni EP ifite indirimbo zirindwi yitwa 50 Turi Bize ni wowe sinzatinda bakebeza ntibishoboka twabagarukiye. Mu wumvisha amazina y'izi ndirimbo 50-50 Turi Bize ni wowe sinzatinda bakebeza ntibishoboka twabagarukiye. Ngira indirimbo utekereza ko ishobora kwifite verse idasanzwe. Babu kwa kozo sinazumviye rimwe nge narazumvisha nicaye ndazumva kandi harimo boro zigiye zirenze. Ariko nyine umva iri kumva indirimbo cyane. Tracklist. Yego. Nago ubona time yo kumva buri mwene. Biraho ya birakugoraho kwita ufata izina. Ariko nyine hari boro nagiye numva ngumva zirarenze. Ariko ino yakoreye video. Ntago nyine iri muri izo ngizo harimo umva. Indadanze kamubwiriye ari. Kabaga. Niho biba biremereye noro. Kuko nge nyine hari ukuntu urumva narayumvishije. Miss Mikeya ahita usohora video. Njya mpita nongera njya kumva. Ntabwo ari ayandi mvisha. Kuki arebe yahisemo? Nyine nariko nawe arabizi. Wagendeye kuki? Mi timing is. Kuba ari uhita kubanza video. Hari igihe ufite indirimbo wikundira tumo indirimbo zawe. Tanitaye kuri feedback y'abandi bantu. Ariko nzi neza ko ntabwo ariyo ya mbere cyangwa ya kabiri irenze kuri mixtape yanjye. Ntabwo nuko ari indirimbo nikundira arimo verse ya kabiri. Ira miininga cyane n'ibintu biri haka kanya tu iri personal mukuntu ahubwo turaza kuyumva hoya kuka verse we kadutemo tukumve. Okay. Sim twaje aha mu kazi ntitugenzwa no gukinasha ceceka ceceka gusa n'ibikorwa gute wiyita umustari tutazi n'ibyo ukora udukundi turayobye singe wa mbere ubivuze izo nshuti zibashuka nazo ziba zize ukuri ntacyo wagufasha usibye gusangira furi uzitegereza udeve n'indo zaguha ibiceri n'ukuri ko imana abantu batuma nanga abantu n'ukuri n'ukuri abantu batumye nanga kana baba pasiteri bashya nibo batuma twanga insengero wabigize akazi n'ibikira umuhamagaro babawubawu byo guswata simbikozwa tik tik tak ndi de fasi bahora imbere twacanye ku maso ubu kuturya biragoye kukwanga birakwiye kuko dukunze tuyoboye fuck what you said fuck what you heard sim sima biso nice sim sima ni nkuko nabwira ati wagwanwa sim sima none se wankubitiye verse wenda ya mbere kuri twabagarukiye nge okay nge ntago nakubeshye urabizi ko boro zawe ndazikurikirana bya hatari ariko ntago ndumva zino ndirimbo zose natwabagarukiye nabo ndabivuga twabagarukiye iryo zina ubwaryo rirakomeye kubera ko urumva kuba harimo babo twabagarukiye za kuba bayumvisha wari kuba ufite byinshi cyane byo kuri kumbwira ariko umva nkwaye mukoro ukize wo vase wahita ubona ibintu imwe umva bari imwe bize ko ari ku rugende bizina ry'indirimbo bro navuga ati kabisa vase ya mbere nta bintu byinshi birimo ntari bari kubita haraza kuza ubwo haraza kuzamo impamvu twabagarukiye ugarekane ko twagiye abagari yatangira ngo men I'm tired of this shit I'm done with these things nabibitsi gihe kinini gusabiranze twabatije time yo kwisubiraho muranga reka tubigaruke ubu twabakoreye nango hayi kaze muri industry kandi tari industry ndiri amatiku ni hangana ridashira igitirira kidenze kandi ikiri hasi cyane sinzo kubibona nge mvuze uko byumva my G mbere ya byose twarambiwe kumva abasani bamwe badahinduka nk'imiziki yabo kimwe nabo bibatera isoni inshuro mu bakina bababazwa n'ingoma nziza nyinshi mudakina look nari nzi ko nayo kuyumva ari forever gusa bayibyinnye tu weeks zitarenga twafunze amaso turenzaho gukomeza kugerageza turebe ko mwarekera warekera gute ko byimukiye mu magambo bazana indi move cyashya yo gushondana muziki w'urukundo bawuhindura intambara
batumuvuga nti yako mukiri mu bujajwa ibyo nibyo mutubwira kubigiraho ba grand frère hakiye munka ibyo byabana murimo nibikwiye murakuza bihagije ndavuga mu muziki zo moves a deme tuze turazanze short story imbogege barapanze mugezeho yanasaga fresh nka 50% gusa hari ukuntu yari fite parapara murara hashize 20 minutes arayirukana mbogege nta kindi yazize gufata remote kini ngo mu murara arumirwa bya fo ati gute mbogege injugumisa ndi muri haso gute mbogege nyiniri nana ndo mu papa ni cyaha muri ghetto what the fuck is ghetto ndo murara mukuru mutkumenyeho beto yesino vizo hitso mu Rwanda ziraremwa bro amatwi y'abanyarwanda bazayabazwa twabagarukiye ngaruke ku banyamakuru ningirwa abanyamakuru sirirwa zivuga ngo hip hop yarapfuye ese bas wayishingwe iwanyu tubimenye k'imbere yanjye hip hop hari meze neza uri week ni habura song yo mu rap isohoka nka kubona mu gitondo uvuga ngo nidukora turakora mukabibona mukabyirengagiza abasha respect kuri bake beza bayirwanirira ishyaka tugaruke kuba manager ushaka hit kurusha wasani wabo nabonye bana twika kubarusha wallahi bana sigaye bana ko rutu beef abakire bacu kuri moves uburofa ngo nge sina managing mu rap nuko bizi neza ko ushatse kumurya yakwemeza we nta mikino agira nta mu rap ufite imenyo nta mu rap ushyira gukinwa muri make ntawe wazanaho ibyo gutwika reka reka mufite abo mwifatira mukoresha ibyo mushaka ngo nabana mwiremeye ye condita abantu umva no mu YouTube wa eyo wa Rwanda the first shaka ko dutwika mbere yo gutwika banzu mwire se ufite ibiceri kuntunga kamera bisaba kuba wanyishyuye ngo nwe na Melody do interview for free wowe urinde kutwishyuza urinde kubihindura bro nakubwije kuri kutantunga kamera nta bicere ufise sinzi ikitumva ubu twamenye ubwenge systeme ni manguhe nami ibyo bicere iyo foto yanjye nyiguhe twabagarukiye twabagarukiye buri uri inshuti na Yeshe Kevin kabisa mese mbyumva muri yo verse kubera iki Kevin ngo yaragiye asibishiganiro byose bya biri kwa yago yakoze nahandi agiye atambuka ariko nje umvishe ko nabwiye ngo munye na condita abana umva no mu YouTube ayo wa Rwanda the first shaka ko dutwika niba ushaka ko dutwika na amafaranga ariko nitukuvuga nituza tukavuga ibintu bizima turahereza abantu ibyo bashaka kumva ariko icyo gutwika ukimbira gutwika na ushaka gutwika ushaka kwinjiza mpereza ibicere ariko no mumagara ukambira ngo plus dukore interview tuvuge kuri EP yawe gutya na gutya aho ngaho nta kazi ntago tuje gutwika ariko nushaka ko ngutwikira nzakubwira icyo ushaka cyose numba z'ubusa ngusubiza ubundi nibyo mbona umva nyine gutwika umuntu abashaka nyine gukorera gukoresha izina ryawe mu nyungu ziwe ntago abihuje n'umuziki nyine ngo turaje tuje nkaka kanya turimo kuganira ntago turimo gutwika ya mane rero urumva ruko umuntu akubwira ati dutwika ukambwira ati niba ushaka ko dutwika nange urantama ya mane pero niba mbujya nkunda kubwira abantu Brenda buriya okay nta ndirimbo ngiye kuvuga runaka sibyo ariko ubundi ndirimbo gutagomba kumva uri mu rugo mane indirimbo uzajya mu kabari buri kabari kose yinjiye mu kabumva bari kwicuranga indirimbo uzashyira kuri buri radio station kuva uri kwicuranga ukayumva uri wawe cyangwa uri nawe nyine ahantu bifuze iki uzibura bi gutyo nyine bari barimo kwigukundisha bro uko umva indirimbo icuro nyinshi nyine ni kwiyikunda tu ishona ko ari mbi ari kikaba nziza tu ikibazo ni kuzirikira muri ango imwe ahubwo ngiyewe mba numva iyo uri mu yindi side ati nta umuntu uri kugucurangira ugomba kwagura amatwi yawe ukumva ipi nkingi nziza ukumva amagambo y'ubwenge ukumva n'izi abandi basane bajye batandukanye biraguye nge ko mu rwo wasanga iyo ipi yo none hirereye ngo barire umbwire kizi nuko ana kare nziza izizi no nubona ko pita dukorana sushora kumva jugumira ya babu indirimbo yumva ngiye hose nyine mba nyumva ya babu ku ndirimbo kuva kuri 80 kumanuka ngiye nzo ndirimbo yumva akantu nigeze ku asa jugumira nibiki ndaso nige no gutitira gutitira ese nibyo wavuze ngo ngiye navuze ati no kumujugumiza nyine no kumutitiza kandi ibere muri hasoto ntabwo navuze iri ndirimbo to navuga ga slang ya kucugumira no ese ni ihe ndirimbo wavuze bari bazi ko tuzumva mpaka nyuma y'ibyumweru bibiri indirimbo nyinshi cyane bro aka kandi indirimbo nyinshi cyane navuze ngo nari nzi ko nayo kuyumva ari forever gusa bayibyinye 2 weeks zitarenga ari indirimbo nyinshi uri kumva 2 weeks zo zonye no kumva n'umudundo nyine wakubisa ahantu hose ariko 2 weeks zigeshera kumva pa trash kuti indirimbo nyine ya last ya usanga ari indirimbo umuntu yasoye nka last ya ukumva kakanya ntago iyo ndirimbo barimo kuyikena kandi tukirimo kumva indirimbo bita maganya yo muri bibiri kangahe urumva ko iyo ngoma nyine ibifite ibiri overhyped babara
hypinze cyane bigatuma nyina abantu bageraho bakavuga ati mundi kuki so biga cyane indirimbo hari indirimbo itinzamo itman imbabaza indirimbo irenze bro irenze okay ngiye kuri side yanjye nagaruka bana hypinze ahubwira denze ahubwo ntago yabonye credit kwiye ntago twayumvishwe ari kwiye man indirimbo yitwa Buddha Bee ya Bruce Melody man Abudabi iri aboro ni crafty hambaye bya danje kandi nta hantu warumva hantu bari gushanga Abudabi igihe kabanyarwanda yarabibagiye yebyo nashaka kumininga nyine ni kwa kundi urimo kumva umusani yagukubisa gahit kaba twitsa amezi abiri agukubisa na kandi nyuma y'umwaka umwe byose birajyanye n'uduhit twe bose barajyanye urumva ni ikibazo gikomeye nyine uwo musani babara mu hypinze cyane Yeah. Nyine bikageraho na wenda sinzire gari igihe kigera mane ugasanga hari nk'abantu ngiye nafanaga namara kusobanukirwa nka bwati cyaze nabafashe kabisa nkicuza n'impamvu nabafanye ya mane bibaho tu kumva umuntu ukavuga ati se kuki bigenze gutya kuki nkufashe kweri ya mane ni so you know EP yawe yitwa the first style ni ryo zina rya EP yawe ubu nubwo ngo wayishaka no si yakwandikamo the first style cyangwa akandikamo Bruce the first nundi yahita ayibona abantu bakunda kubona cyane ku makava cyangwa ku ma foto ya amazi ndirimbo cyangwa EP na album y'abahanzi handitseho ngo parental advisory explicit content nibiki biriya ni ntuza ni nko kuvuga ngo nyine harimo ama hari ni explicit content nyine ushobora gusanga nakoreshejemo nk'ijambo nyine harimo nk'indirimbo ivuga fuck what you said fuck what you heard nyine iyo washyize iriya bore ivuga ko nyine ashobora kuba hari amagambo nyine tu none ejo bundi hari umuntu yigeze umva nko kubitaga koryo babu babu ejo bundi naho parento iri hejo ariko kenshi abantu basoma adversary niyo igaragara cyane na experience ni bigaragara ngo ubwire se noneho ejo bundi rero hari umuntu bazabyishakire nyine bamuhige bayibona hari umuntu wagiye gusohora indirimbo y'umusaza kubitaho parento parento advisory explicit content aba ati bro wagwan yagusohora indirimbo yo kwamaza umusaza akubitaho parento explicit content ikibazo waranyoshornye kabisa bayigaragaje wowe uza ibintu bi wabuze kuza ibaze nyene nawe niba utarabibonye nago wabyitayeho gusa ngiye narabibonye yawe ati umva wallahi babu bamwe ngo ntagaze icyo bisobanuye none abantu bazishyira kutugoma tw'urukundo twiza bishobora oya ariko ibaze ngiye ugasanga nkiriya ndirimbo wenda reka tuvuge ya Cecile ati twaza tumwajya he ugata umuntu yakoze art cover yayashyiraho parento ewe kibazo nyine abantu bazi ngo ni umurimbo kandi si umurimbo icyo kavuze niyo mpamvu nyine bakundi gakunda kujya ku ndirimbo za hip hop cyane ariko n'ukuntu aba n'abaririmbyi bo hanze bakoresha amagambo nyine akomeye ushobora kugashyira tukakubwira ko barimo sinabizi ko ari abantu bagendera mu Kigali babu reba agasomo k'umunsi tuba twize reba nko mu minsi yashize suzi ko ama YouTube menshi ya Yohanze reba gafite akaboro ka Vevo sibizi umuntu agahita creating ya editing akabishyiramo agahita ashyiraho ngo Vevo nazi wagwan Vevo ni nka za ngoma ni boro ni nuza ni ishobora kugufasha ibifite playlist yayo oye y'indirimbo zasohotse tu ku buryo nyine bishobora gufasha bashobora gufata indirimbo yawe bakayipushinga nawe tu nk'aba promoter ariko bisaba ko ni nk'aba promoter ya mama none ho ugahita ukitera ukayi promoter okay tugatama araza ubwenge tujye twiga bro tujye twiga tujye tunahugurana biba ari sawa cyane ako kantu nuko bitako n'abanka bashyiriyeho kugira ngo bazajya bakabona ako byanakunda reka nze nkwandike kuri WhatsApp baze kukabona kuko dushobora kugana ibintu byinshi ariko kandi abarimo ubujiji wamugara ugasanga umuntu akoze indirimbo y'Imana cyangwa se y'abana cyangwa y'abana bye ngo na gugu agashyira Bruce ni mukoresha iki abantu zaba creating a hip hop creation yanyu bimeze ite kugira ngo uvuge uti nda creating ikintu kimeze gutya ni ihe inspiration mama ufite ukavuga ati ngiye nka Bruce ngomba kugira umwihariko nk'uyu nguyu ku ruhare rwawe opinion yawe ku ruhare rwanjye n'impamvu iyo mixtape nayise the first style ni style yanjye mba nshaka gukora nyine ibintu biri unique noneho kubikora no kureba ntago nkunda kugendera mu
imodoka kimwe n'abandi tukwa kugendera mu kigare tu nguzazo sange hari njyana igezweho na Bruce arimo kuyikubita kubera ko igezweho niba warumvise na bwebwe ni style za zaman pimp zo muri 2002-2005 cyaje kwereka ko nyine bana arashatse kwitandukanya n'abandi iriya sound nyine ngakora sound yanjye tu urumva nita cyane cyane kubyo nandika making ashobora ko na mfite content undi muntu atarandika auto kandi kwandika nabyo no gukreya no kwicara ugashushanya ukavuga ngo ndashaka iki ngiki noneho urabiba byiza nyine yo gukora ibintu byihariye nk'iyo the first style harimo ntuza harimo style nyinshi cyane nabandi ba rappers batarakora ngiye ndwana no gushaka iki sound nshya nyine nzagume ni hari mfite umwe hari ko wanje tu nibazamfate bankire mu kindi kigara avuga ngo uyu nguyu ari kamwe piano nshobora guhura naryo nkari kubita gusa nari kubita mu buryo bwa Bruce tu ntago nari kubita nkundi wese ariko hari undi muntu uvuga ati kwera ko bagera hano bakazamukira ngaha bagashyiramo wenda Aibo na bagahita zari mu Rwanda ntagazi Aibo bisobanura iki ngahita pa ahubwo nakazuminga ngira kariya ka parento se ya nakazuminga abantu bakakabona n'abadukurikiye buriya tuba dukurikiye n'abahanzi bagiye banatandukanye ku buryo kano kanya hari ubumvaga ko nawe kava igomba kuba kariho nawe n'abadesigner reka n'abadesigner bagiye batandukanye nawe uvuga ati kari akantu karatwika reka tugashyirire ngate ngewe impamvu mbikubajije nuko ntago nakubeshye nabo n'icyo bisobanura ntago nari n'icyo kabagaragaza nge numvaga nyine nk'akantu nkavuga wenda nyine ubwo kabakabyemeje kabishyize ku ndi rwego so ariko nimba ruko bimeze ni fresh Bruce yasohoye video y'indirimbo yitwa Turi Bize ni video nge nabonye hari urabona ko kagaragara kabisa neza cyane ni video nabonye ngende gukunda ukuntu uri gukora ama video yawe mu buryo nyine bwa hip hop hari n'umuntu ukora hip hop yakora video yawe ukagira ngo arimo arakora mani nk'indirimbo yo mu bukwe tu yo mu bukwe y'amasambi ntore ariko ukuntu riba rimeze karebe cyangwe uko nitwaye uko witwara ni byo hip hop akabona wa hip hop bazi kwambara bijyanye na hip hop none utazavuga ngo hip hop akaza yambaye nk'uko nambaye nanjye nzi kwambara ngo nambaye nk'uko utazatuma nkwinjirira aha ngaha ku gacongo kanjye oya Allah ni izina ry'Imana ugahita uvuga ati noneho ariko nshobora nzaka gukubita ukatishyaho nkaga nk'ibicene ugashyaho n'ishati wayifunga ndetse ku buryo wakwambara ishati nk'iyi ya Made in Rwanda nagwambara amacene uzimamvu nakunda kwambara amacene 98% ku ijana abantu bose bambaye chain muri Kigali ni fake noneho ngege nzaza ngaha mfite chain oke nshobora kugataho nyine kuko nakunda ariko akenshi njye uzambona ntabwo namukunda kwambara ibintu ngo by'amasaha by'impeta ngo by'ibiki by'amachain kubera ko nzi neza ko chain nshaka ntabwo ndabona ubushobozi bwayo tu rero kugira ngo nanjye nze gufakinga mbizi neza ko nambaye ikintu kiri fake ntabwo biba binshimishije tu yamana asante sana ni sawa cyane ngira ngo tugende tugana no ku musozo ni ikintu wabwira abantu kuri Turi Bize indirimbo yawe nshyashya washyize hanze amashusho yayo turi bize nyine naga no kubwira abantu ngo ntabwo duhari amagambo iki twebwe turi bize mu kazi ntabwo duhari abantu babe bize mu kazi kabo bavuga ukuntu twese ubungubu turahuze muri make noneho n'indirimbo irimo harimo nk'imirongo nyine umuntu yakwicara agatekerezo sinzi niba wumvishe umurongo uvuga ngo ni ukuri kw'Imana abantu batuma nanga abantu nahumvise cyane aba bapasiteri bashye nibo batuma twanga insengero babigize akazi ntibikira umuhamagaro harimo amagambo nyine abantu bakeneye kumva bro hari nk'igihe ndeba nk'akaboro k'umupasiteri nyine n'impamvu nabivuze nkareba nka video y'umupasiteri ari akavideo last time nabonye umupasiteri arimo kuvuga ngo ngiye wagiye muri swingi ngo swingire ngo gaswinginga in ukaborora ya muntu umupasiteri ibaze nyine abantu bamukurikiye kabisa wamerutse kumva nge ari kugurisha ibibanza mu ijoro oya seka ubundi uza akaboro ka mbere kari kagusigara si blag kari aki Burundi ngo uvuga afite umungu inshuti yo ngo wakoze ikibanza ntabwo byantungura ntabwo hari bizasaba ibibanza tujya dutembera buri wese mu cyabana aba pasiteri tuzashiduka niho bari kutwubakana za Nyarutarama abangaba bashya bishakira ikofi kurusha
ikindi kintu cyari cyo cyose ariko hari umuntu atwika na wakitwika ari umutipe wagiye kuri YouTube atangira kuvuga ukuntu ngo yakoraga inama ngo naba satani ngo rebo bamutumye ngo Pastor Theogene bagifaje bagifunze kiravuga bashaka gutwika bro uruje bano kuna abapasteri bose basigaye bazo barekwa imico ya bajene nyine kubera ukuntu bazi ariho bahera bakuru rukumva mana mu pasteri ngo ngiye nakoraga mu kabari ngo narungwa nari koraga mu kabari ngo ngiye nari bica hanga ngo nza guhinduka ibyo ngibyo se biratureba iki ntago bivuze ko nyine ibyo byaho tabikoze none ahubwo we akurikije twatuna abajene barimo niba baniga benshi bari kwigira mu kabari azahita kubwira ukuntu yahindutse nyine kuko nyine azi neza ko iyo life ya kabari nawe yiziho tu ari kwereka uburyo ki wenda ari mbitu yemba numva kandi ntago bampise bigeze babitubwira igihe abapasiteri benshi bashya barimo kuza ntago abenshi nyine ndatoranya avuga ati ufite akabazo hari akadomo gutyo nyine tumba mfite abanjye niyumvira ntabwo ngira amatsiko yo kumenya ndi dusengeramo ibyo nasengeye mu madini menshi cyane usengeye amadini menshi nasengeye mu madini menshi cyane nza kubona ndiye navukiye muri katolike ariko ntago nza kujya no mu yandi madini ubu ngubu nshobora kuvuga ndi umukatolike ariko ntago idini nyine idini icya mbere nemera imana tu kandi ndasenga none n'amadini yose nasanze bose bahuriye ku kintu kimwe bemera imana batandukanyijemo wenda mu myizerere mu mico mu migenzo bakora ibyo bakora ariko bose bemera imana tu njye ubu ngubu nta dini ijana ku ijana mvuga ngo mpagazeho nshobora kumva wenda urusengero ruri hafi yanjye rukubita ari rwiza nkumva ibintu bigisha biramfasha nkajyayo ejo nabona nakumva nyine byagenze bite nkajya ahandi cyangwa nkasengera home gusa icya mbere ni uko nsenga tu yamana ni sawa cyane ngira ngo twanasoreza ngaha Brenda tugashimira Bruce the First kandi tukababwira yuko afite indirimbo nshyashya ariko EP muri rusange mwagenda mukayareba ifite indirimbo zirindwi zimeze neza ku ma audio platform agiye atandukanye ndetse no kuri YouTube hamaze kugeraho video y'iyo yise turi bize ariko n'izindi zose ziriho wagenda ukazumva baramutse ushaka kumva amagambo y'ubwenge ariko kandi Brenda tugenda kugana no ku musozo twababwiye amwe mu makuru tubabwira yuko uyu munsi wari umunsi wo kwibohora ku nshuro ya 30 ibirori byaberaga kuri Stade Amahoro heruka gutaha ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi byanaranzwe n'akarasisi keza cyane ka gisirikare k'abasirikare ndetse n'abapolisi bagiye batandukanye mu yandi makuru kandi Neri wahoze ari umugore wa Bulldog akaba yakijijwe njye nagerageje no kumuhamagara ngira kugira ngo numve nimba ari byo ntabwo bakiri umugore wa Bulldog yahoze ari umugore ntabwo bakiri kumwe oya ntabwo bakiri kumwe akaba namuhamagaye ahita ambwira ikintu mpita numva ko koko yahise anyibutsa arambwira ati last year ati twagiye Gisenyi babu ati twahavuye bamwe mu twari turi kumwe banywereye miliyoni eshanu ebyiri imwe twavuye buri wese ahamagara umuntu amuha ibihumbi 10 byo kumanuka ati ndicara ndeba ubwo buzima n'ibindi bigiye bitandukanye umuntu aba yagiye acamo amasobo arahuriye mu bintu byinshi ati numva nafata akaruhuko kandi nkiyegereza Imana ni ibintu nyine byiza byo kwishimira ni ibintu byiza cyane kandi ku rundi ruhande Nyabitanga yahishuye ko hari umunsi yashukishijwe amafaranga ngo asebye u Rwanda yavuze ko byabaye mu buryo bwo ku mbuga nkoranyambaga ibingibi abajene dukoresha imbuga nkoranyambaga ukabona umuntu arakwandikiye mu buryo utazi hanyuma agatangira kukwizeza no kukukangisha ibyo yumva nyine ukeneye ukaba watatira igihango kandi nta kintu cyagura igihugu ku yandi makuru kandi Davis D ari kubarizwa i Paris mu Bufaransa aho azitabira igitaramo kizaba ku itariki 14 mu ijoro ryo gutora muri diaspora kabazahuriramo n'abandi banyarwanda bagiye batandukanye hageze kuri uyu wa kabiri w'ukwezi kwa karindwi cyangwa tariki ebyiri z'ukwezi kwa karindwi mu makuru yo hanze ababyeyi ba Nyamutoro uyu nguyu akaba ari umugore wa Eddy Kenzo baje kuvuga yuko mu buzima bw'umukobwa wabo ariwe mukunzi wenyine yaberetse Eddy Kenzo ko ariwe mukunzi wenyine yaberetse ko nta wundi muntu bigeze bakundana ndetse banavuga ko urukundo rwabo ari ikintu cyiza gishobora kuba kigiye kuba ku mukobwa wabo mu yandi makuru kandi P-Fly yatumiwe kujya kuririmba muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu i Dubai igitaramo kizaba ku itariki 20 z'ukwezi kwa karindwi kikaba ari igitaramo cyateguwe na sosiyete isanzwe ijyana bamwe mu bahanzi gukorera mu bihugu bigiye bitandukanye yitwa Gakoni kandi turaza kubwira tugana no ku musozo Brenda uzi umugore wa Tom Close Tricia bafitanye abana bane bafitanye abana bafite abana batanu kubera ko ni bane babyaye n'umwe yabadobse ku munsi wo ku wa gatatu ku munsi w'ejo nibwo yashyize ku mbuga nkoranyambaga ze
yandikaho ukuntu yiyumvaga ubwo yajyaga kubyara umwana wa kane hari muri 2021 asharingaga foto Tom ateruye umwana muto yubona ukiri muto kabisa nabandi batatu nabandi babiri bari aho ku ruhande akabona ukuntu agiye kubyara umwana wenda kungana n'uwo Tom ateruye avuga ukuntu agiye kwinjira muri sare yo kumubagiramo yabwiye Imana ati mana nimba ngiye n'icyo giye cyanjye cyo kugenda basigirire mu kare ya kana yari ibyo ukuntu Tom ateruye akana ku mwaka hafu umwe agiye kumusigira aravuga ati unkure hari ahantu kabisa magere ubwo ibyo bintu bita bituma nabandi babyeyi bagiye batandukanye bibuka ibihe byabo kandi reka tunababwire abaraperi barapa buriya Bruce wumva ari demo rapero rapa amagambo menshi mu gihe gitoya kwise nk'abaraperi babiri Anzi Busta Rhymes na Eminem nagari cyane ngiye no ngo wonzi to ariko kubera ko nyina ntakunda abantu baririmba nyine babigize n'imbunda badudubikanye rero hari umujambo wita twister twister noneho niwe muntu waciye ubu ngubu niwe muntu ushora waririmba amagambo menshi mu gihe gito yakubera yuko yaririmbye imigemo 598 mu masegonda 55 urikumva mu ndirimbo yitwa n'ubundi twister urikumva yakubise indirimbo yitwa Mr Tank Twist indirimbo ya kabiri undi muntu wa kabiri ni Eminem mbere ya Busta Rhymes Eminem yaririmbye amagambo 1,560 urikumva mu ndirimbo y'iminota itandatu na masegonda atatu gusa amagambo 1,560 kandi yanditse aturubangare kukurikirana ibintu bitazwi yanditse Busta Rhymes ahitaza ku mwanya wa gatatu aho ashobora kuvuga amagambo 143 mu munota umwe baba yanga yavuga mu minsi ingahe ibyo bintu nuko byumve gutyo gusa kuko urebye nk'iyo ndimo bango okay n'ibyo bintu mu magambo y'icyongereza biroroha cyane mu kinyarwanda biragoye icyongereza gifite amaslang menshi gifite amagambo magufi ushobora rimwe rishobora kwanga kujyamo akaba ari irindi ariko hari nk'amagambo udashobora kwirukankana mu magambo y'icyongereza biragoye cyane biragoye kabisa biragoye uzamurira ikimana yamumereye wavuga gukisubwa Ni sawa cyane namakuru menshi rero tuba tubafitiye ariko kandi nigiye nago kiba kiri ku rwandu rwacu Brenda dushimire buri wese wagize uruhare muri kino kiganiro nshimire Brenda nshimire DJ Mo ndetse na Bruce watugendereye kuri uyu munsi ariko mbibutse ko afite EP iri kuri audio platforms zigiye zitandukanye no gushakamo Bruce the First hanyuma ukiyumvira injyana zanditse neza kandi zakuruhura zikanakwigisha ubundi bwenge bugiye bitandukanye afite video iri hanze y'indirimbo yitwa Turi Busy iri kuri YouTube mwagenda mukayishaka ariko kandi DJ Mo agiye kuyitusigiramo ku munsi wejo tuzaba turi kumwe guhera ku isaha y'isaha 11 gahunda za Sport TV zirakomeje twe tugiye kuri YouTube The Choice Live website ni www.thechoice.com amafoto meza ni muri DD Studio mu mujyi muri etage yo kwa Ndamage blessings The Choice Live